Aho ngaho hari abana baba badukurikiye iki kiganiro, kuko kirebwa n'abantu batandukanye, pana abantu, ndavuga abasore batangiye kugeza za 18. Abasore ntabwo ari abana, nyamuneka. Abasore 18, urumva we 20. Akaba atarakora ikintu na kimwe, ntabwo araryamana n'umukobwa cyangwa n'umugore. Ubwo mu mutwe atangiye kuba afite izo filime zose. Urabivuze, ibintu by'iminota 30, ngo performance y'iminota 30. Tuvuze, turavuga en général, ntabwo tuvuga uwafashe imiti, ntabwo tuvuga wanyweye ibindi. Hari ibyatsi ngo no muri Afrique de l'Ouest banywa. Turavuga mu buzima busanzwe. Ubundi icyo gikorwa iminota iba ari ingana? Kuko kugira ngo wa mwana atazagenda akavuga ngo Akumva se ko agomba ngize gukubita ibiri isaha kandi nari yose. nzi ko abandi bagira amasaha 3. Ubundi iyo minota 30 Action. Action ni iminota Nanjye mbivuga, navuze ngo hari abiyemera ku bandi. 30 se waba urimo guhinga? Oya, nanjye namaze kumva iminota 30, ikintu umuntu aba akora. Hari igihe umuntu akora iminota 30 ukavuga, Kugira ngo wa muhungu ugahita uvuga se aba arimo akora iki? Ariko akenshi baba babariyemo ama préliminaire, kuko ubundi ba Muri 30. scientifiquement, Muri njyewe 30 uko se? mbizi, ubundi bavuga ko umugabo amara hagati y'iminota 2 n'iminota 7. Niyo minota ubundi Muri ya action, gikorwa, muri action, action, akarangiza. Ariko wateranyaho n'iminota ya préliminaire N'iminsi ugasanga 5 ushobora Oya, reka, iyo gutegura nayo ntabwo wamenya ukuntu abantu Uretse bakora. Ahubwo turi kureba action mu by'ukuri. Préliminaire zitangira ryari? Ntabwo wazimenya igihe zitangira, kuko ushobora gutangira mu gitondo. Ubundi préliminaire ushobora no kumara n'umwaka. Préliminaire mu buryo bwazo ni ukuvuga ngo ni igihe muri gutegurana, ni ukuvuga mwatangiye C'est ça. deje igikorwa. None se Michel, nkwereke, Michel, nkwereke. Préliminaire ni ibintu bibiri. Oya, reka nkwereke. Ubu ngubu Biratandukanye. mu gitondo wenda abyutse mu gitondo, ugasanga umugabo wawe yaguteguriye aka breakfast, utuhoze, uduki twose. Préliminaire. Urumva ibyo urumva, itonde gato, reka turagira ngo tubimenye nyine, sibyo? Niyo mpamvu turi hano. Arabyutse mu gitondo, aguteguriye amahuze, biki byose, aragukora mu musatsi n'ibiki, ariko akaguha bizu, akakubwira ati: "Akazi keza," sibyo? Ugiye ku kazi, uri kumutekereza, uri gutekereza care. ibintu byose. Oye, suppose sexually uri kumva nawe umushaka Nyine nawe sexually, reka sibyo? reka Reka ndangize, noneho uransobanurira. Noneho warangiza ukagaruka mu rugo, wenda ntaho yagiye, ugasanga ebana aryamye gutya nyine agutegereje. Ni ukuvuga ngo mu byo.